Umujyi wa Tel Aviv ugaragaramo ibikorwa byinshi by'iterambere bikomoka ku ngufu zashyizwe mu ishoramari mu gihugu cya Israel. Abashoramari muri iki gihugu bavuga ko kuba RwandAir itangije ingendo Kigali Tel Aviv bigiye gutuma ishoramari ryabo ryiyongera mu Rwanda n'ahandi henshi muri Afurika. I actually heard now there is a direct flight from Israel to Kigali. Namenye ko hari indege izagiva Tel Aviv ijya Kigali idahagaze. Ibintu byanshimishije cyane kuko mfite umugambi wo gushora imari muri Afurika. Ntekereza ko icyari igikorwa cyiza cyane kizafasha ba rwiyemezamirimo ku mpande zombi gukorana bakagera ku bintu bihambaye. Abashoramari benshi bari bategereje iki cyerekezo. Ibi rero ni ibintu byiza cyane ku bashoramari bose. Turashaka kujyana ikoranabuhanga muri Afurika n'abashoramari benshi, kandi natwe tukazana hano abakerarugendo bavuye muri Afurika yose. Mu birori byo kwakira ku mugaragaro RwandAir i Tel Aviv byabaye mu ijoro rishyira kuri uyu wa gatatu, umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Urujeni Bakuramutsa yavuze ko kwaguka kwa RwandAir bigiye gutuma u Rwanda na Israel birushaho gutera imbere, cyane ko binahuriye kuri byinshi. U Rwanda na Israel bisangiye icyerekezo cyo kwiyemeza kurenga amateka mabi no kubaka ahazaza heza ku baturage babyo. Kuba Rwanda yageze hano birashimangira ubushake bwa guverinoma zacu bwo kwagura ubutwererane mu nzego nshya zirimo ubukerarugendo, ubucuruzi, ubucuti hagati y'abaturage. Byose bizatuma ubutwererane bwacu bukomera. Ron Adam, ambasaderi wa Israel mu Rwanda, avuga ko iterambere ry'u Rwanda rizakomeza kwiyongera kubera icyerekezo cyiza rufite. I would like to mention the president of Rwanda, Paul Kagame, who actually ndashaka kuvuga ko perezida w'u Rwanda Paul Kagame areba kure, inzitizi azikemura mu buryo burambye kandi afite icyerekezo. Rero iyo ufite icyerekezo, ibyo ushaka kubigeraho kandi rimwe na rimwe mu buryo bwihuse. Ubuyobozi bwa RwandAir buvuga ko nyuma ya Tel Aviv hagiye gutangizwa n'ibindi byerekezo bishya birimo Rwanda muri Angola, Addis Ababa muri Ethiopia ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mujyi wa Tel Aviv ukora ku nyanja ya Mediterane. Kuba RwandAir yatangiye ingendo i Tel Aviv muri Israel ni bumwe mu buryo buzafasha abantu gusura ibyiza bitandukanye bigaragara i Tel Aviv, ndetse n'abanyayisiraheli bashaka kujya mu Rwanda bakoroherwa no kujyayo. Jean Damascene Imanishimwe, Televiziyo y'u Rwanda i Tel Aviv.